Ashaka kumunwa Buriane n'ubu DJ bibye bimujabo kambare ngiye umusimbura. Mo yarokiwe ndaza kumurogesha nazongere ko gusobanura filime. Bose Sankara ni yasobanuraga filime kandi agasobanura neza bose. Eh, ni Junior wamurogesheje. Junior se yarogesha muri umunawe. Cyamukuru we. Ahubwo ari abantu babiri Musa. Nange Buriya reka muzi. Umugabo yatangiye kuntera ubwoba. Akazi k'ubu DJ rero ugiye muri akazi gakomeye karimo abandi bagutanze izina. Ahubwo iryo zina nshaka kuko turisenye. Ariko nk'ufite nayo mbonaga DJ Bisoso hariya kuri dusetsa DJ. Ni DJ Buriyane. Nuko umwiyo ari we wiyumvamo. Oya ahubwo nshaka ko izina rye rimanuka nge nkamurengaho. Eh. Umuntu ubwira mbabari. Urashaka kushyira abantu. Nakuntu waba waracejuru y'amazi ngo ubure gufunga umuntu. Buriyane kuki ushaka kumushyira hasi? Buriyane nimba waravuye kwa Saro ngo mva ngo bwize ukuri. Nta minsi ibintu ngiye kugukorera. Azagaruka. None wowe nanagaruka nzaguha ruswa. Kuko uri disorganized. Urivangira. Waravangiwe. Eze fresh ni zere ko uri amahoro nta kibazo na kimwezi. Hari ni town TV ndar ben yo saba. Mwe na kid bone ukumva za kiranga majwi n'amashusho. Tano aho mba bitameze ne. Andikire kugira ngo umubwire ngo kosora ibi nibi nibi turi i Kigali ariko tugiye gufata urugendo tuvane Kigali twerekeza i Bugesera. Umuhungu yahamagaye mu gitondo cya kare arambwiye ati musaza ati hari ibintu binkomereye ndambiwe unshaka kunjyana kwa salon. Ewa na nanjye namwumviye gatanu kandi ndambwiye ati tugende kwa salon ngo ni munaniwe nanjye ngo nabafasha kuruhuka reka tugende ntabwo namenye icyo mushaka. Usanga wumvise nyine ko salon ari umuntu bakora kuba mushakira iby'ubupfumu nawe ndi niya minsi wambwiye ko ashaka salon ngo n'ubundi turi kumwe niwe tugiye kubana urugendo. Yola Hamisi salama papa wanjye. Salama. Ndakibaza iki? Biracamo se mani? Ntago bicamo. Byagenze bite bro? Mabaga mu cyakare. Mushaka kujya kwa Saro. Ariko mbwira ibintu byinshi nifite ibintu by'ibibazo byinshi cyane bitandukanye mani. Njye mfite ibibazo byinshi bitandukanye. Ahubwo tugende. Uriko mbwiye ngo tugiye kujya kwa Saro ngo tugende ahubwo twinjiye mu modoka tugende. Mbere yo kugenda mani njye nshaka kumenya gahunda nyamukuru tujyanye kwa Saro ngo ni. Nosohora umupfumu. Eh? Mbikubwira ubinkorere se mani wambabari nifite ibintu by'ibibazo byinshi cyane bitandukanye abantu baranyambuye bararenga igihumbi bafite inganda zikora za jini n'iki mani bro mbabari nosiko ndi kubikubwira ugaseka urabona ndi guseka basi reka tugare tutaza kugenda taza kugenda mu modoka tumeranya nabi. Oya ngiye mu ngo bumeze nabi mfite ibintu by'ibibazo byinshi bitandukanye n'ubwo ashaka guse. Hey. Nagize ngo ni ibintu bisanzwe burya nta n'uguri brag. Nagwahamagaye wumva ngiye ndi guse ku moso. Nagize ngo ugiye kureba kwa Saro ngo guse. Kwa Saro njya kumusura se. Musura se. Turagenda nisanga ibyo akora bambwiye adakora. Bireke bya bine nabonye ngo bagendera ngo ku mazi ndahita amenye ko ari kanuni ze na bakti uriya na bakti nawe ashobora kuba apfumaguza abeshya abantu ngo akora imiti umva ngo ubwiye bakti niyo mpamvu twamwirukanye twamwirukanye mu gihugu agahita agenda tumwirukana Big Town TV. None se bro mbabari unshyire muri makeya cyane ikintu kikujyanye hariya unshyire muri makeya ko uri umupfumu mbabarira mani tugende nimba uzaho sarongari umuze nawe cyangwa se nimba utahazi ni mujye kumwishaki we ndahazi mani ndahazi ubu hazi rero kakombwira nose ni nkubwira ngo mfite ibibazo urabikemura oya ngambwira mu bibazo mfite nkubwire kimwe turiye kugikemura bimwe mbwira kimwe shaka kunyishyuriza no mfite uyu mwenda urabikora ngo tugende kwa Saro none se nyine gutwagira ni Big Town TV reka tujyane mu rugendo nta kibazo watanga tukagenda mu modoka imodoka ira hasi cyangwa ira bayo ndako naho shase yanga kayisa yanga inzira tujyende eh tujyende sha twigendere kango jane kwa Saro yana kwa Saro ngo ngende ndimubwire mani ifite ibibazo ifite ibibazo mani byatari none fita aba DJ bangirishya ariko yuko ngiye kuba umu DJ wa dance mani eh ugiye kuba umu DJ mbese wa humura ariko ishyari bafitiye eh sha bro mbabarira eh ushaka kuba umu DJ urenze eh
Eh, kujanye bwo. Rero baba DJ b'ibyamamare birirwa ku mboga nkoranyambaga batwika. Bani bagize shyaririnze. Babonye posting, menya niri joro niyo mpamvu naraye nabi. Busarongo ngomba kugenda. Nisanga na ari za kanuni z'abapfumu. Baba rije. Ngutamuvuga nabi akazakugira isake aho. Isake? Naza kubireba isake se. Uko ariko nigeze kujya mu bapfumu kesha, nsanga umupfumu nani ikintu yigira ngo nzabone imodoka. Hashize imyaka 15 iyo modoka narayibona. Izo kanoni z'abapfumu. Mani babarije. Aya twigendeye mu ngende mu rukurikiye Big Town TV reka twijyane na Miss kwa Sarongo niho tugiye. Nanzi ndi kubabwira ina. Sarongo ramuzi neza. Ndamuzi neza mani. Akora imiti bura yamaze yagenzeho. Izina ry'Imana aratubura amafi. Oya. Nose kwa giye hejuru y'amazi. Ndamubwira nadatubura ibintu ufite mu ntoki nk'aka kaboro natakagera tubi namenya ko namukumbura neza uri kumva kereka ari uruganda ari mu ruganda neza uri kumva uruganda kandi yaragiye hejuru y'amazi none amazi yararimo beto nwese yageze ubona tubura inyanja ko yagiye hejuru yayo gusa ntabwo yatubuye inyanja ko yagiye hejuru none yagiye hejuru nyine ntabwo yayitubuye reka tugereyo nta kibazo naza no kubara n'ibyo mubwira ntabwo aba DJ bagufitiye ishyari wewe ishyari none yibyo geze kuri DJ Drizzy sha bro byihore ariko Brian we ntacyafite mwe mu DJ utwika Sarongo natamufungisha uriya munwa we ndamenye ko namupfuma umurimo ashaka umunwa Brian n'ubu DJ bibye bimujaboka mbari njye w'umusimbura Sarongo arabikora arabikora ndabyizeye ndabyizeye bro nimba utabyizeye eh atujene nare nimba utabyizeye ntabwo mbyizeye ariko tugiye aza gutuma bambona imboga mu menyo ejo nkazongera kubona Brian ari gutwika no ni mpamvu nyamukuri kujyanye kwa Sarongo na Brian arimo arimo sha ntabwo shaka mu DJ utwika kuri nde wundi urimo mu DJ wa mbere utwika mu gihugu nge nyine ehe bonsa yo wayivuye hose woya nzajya nkora akazi byari akabi byo bansa nabyo biri hafi konjabuka ehe nose umuntu uri muri Amerika na yamwishyuza ehe yamwishyuza kabisa ituma boss uryo dutunda wanyambuye nazamwishyuza sha katugende ngazamwishyuza ndahava ba eh bro nda ni mava bidakunze ndamenye ko ibyo bintu nakotoye umva none se wari wajya kwa muganga ukava bakuvuye byose ariko uvuye ufite icyizere cyuko ugiye gukira ubu none ukijya kwa muganga wowe bakagombye kuba ufite icyizere oya kwa muganga ujya ejo ukaba wakize kubera imiti babaguhaye okay ngo ngo nimba Sarongo atanga iyo miti aza kwizera neza ko umusibe ejo cyangwa umusibe ejo iri bugiye kwitaho kimirongo 3 yemaze kubona ibyanjye nacyumva umunwa wa Brian ku mbuga nkoranyambaga nakimubona ku ma stage ari gutwika ibyo bintu arabikora arabikora naroke tutaza guserera naroke isura mwishyuriza hanga cyangwa we nabura namu oya roke we ndaza kumurogesha nazongere ko gusobanura filime eh kuko ishyari ryabo ndareta okay nacyo azarekaniganire Sarongo kabisa Yes, akurikira Big Town TV, ugume kuri Big Town TV uze kumvira ukuntu biraza kugenda. Za minsi araza kubona umuti wa nyawo cyangwa araguma muri bya bindi ariko uko byagenda kose. Aje kwifuza araza gutahana igisubizo cya nyacyo. Yes, ni Big Town TV, ni Albert Niyonsaba ni kumwe na Kibro kuri kamera ne uri kumfasha kugira ngo gahunda zigende fresh sana. Izindi gahunda nizere kuraza kuzikurikira. Ni urugendo turimo rudukura i Kigali rutwerekeza Nyamata niho tugiye kureba Sarongo. Shamane menya nayo ibintu njyanye mutabyizeye bro oya nje nago nje mba nkunda ko abantu twese turya ariko urukumva wowe nta muntu giye kuzimya oya nje barazima abantu bagiye basi ako shamane zo kusetsa ariko narambise ngo Diamond nima yarabigesheje ngo ari Kiba none nawe nibyo ushaka bose Sankara ni yasobanuraga filime kandi agasobanura neza bose eh ni Junior wamurogesheje Junior se yarogesha muri umuntu we cyangwa mukuru we eh abwa ari abantu babiri Musa nange Shabriya reka nkuzi okay sawa ni Big Town TV na none DR Ben Yonsaba ngira ngo wabonye muri introduction na ndi kumwe na Hamisi twerekeza Nyamata twamaze kuhagera ubu none angaha ndi ku mucyo Garden Tent Nyamata nahamagaye Sara ngo ngeze ku kazi we nsanga ntawe hari ambwira hano ari gufata lunch niyo mpamvu n'umuhungu wanjye Hamisi ameze neza nimba naza kwibuka ibyamuzanye nanjye nuze kumbaza Sara ngo mumeze neza murashima Imana murakomeye cyane Okay, Big Town TV twatugukumbuye. Namwe mukumbuye ibiganiro. Eh?
Mwamukumbuye ko tugirana ikiganiro. Ariko rero nawe utangiye nabi. Yes, Hamisi meze ute? Nta kuntu meze. Shapnane y'ubwoba. Kiwe kiwe kiwe. Nageze ku mupfumu ahita anyakiriza izi nzoga. Niwe mupfumu wa mbere muri iki gihugu, nako muri East Africa. Umupfumu ufite henesi. Kambanze nsome buretse gato kumbwira amagambo menshi. Eh, akena henesi nayo irimo. Ko numva na cyango sarongo ya Yiroze. Urashaka ibyo gutwika? Eh, urashaka aho ya henesi nsanzwe nkwa. Urashaka gutwike? Uyu muntu sinzi ikintu bimeze. Nose ni ya nyayo? Eh, ni ya nyayo. Ave ujya gutumira. Eh? Ihatari. Ewan. Ubu ndikumva nangiye kumera neza. Eh. Sarungwa mubonye. Umugabo yatangiye kuntera ubwoba. Niwe muntu wa mbere nsanzwe ukize mu bantu bose nzi babapfumu. Ubundi uzi ikintu biba bimeze. Ubusanga umupfumu wese akubwira ngo ni umupfumu afite akazi kenda kugwa. Mana nta imodoka agira. Iki kiga nakuye umupfumu nasanze afite imodoka zirengo. Kiwe kiwe kiwe. Ubuse nizere ko hano ndi bavane by'uri imodoka. Waje gushaka imodoka ze? Cyangwa waje kunsura? Naje kugusura ko mfite n'ibinzanye. Ntosunze ko ngezwa no kugusura gusa. Imodoka y'ubusa ntacyo yakumarira. Woya ntabwo nshaka imodoka y'ubusa. Shaka imodoka yo umuntu akorera akayibona. Hari ukuntu umuntu akubwira urumva? Urashaka umuti. Umuti. Hari ukuntu umuntu akubwira? Kugira ngo uzatunge imodoka. Ibyo nibyo sawa. Hari ukuntu umuntu akubwira ngo urata urumva? Ngo ngiye kuguha ngo umuti ngo uzatunge amafaranga ngo mu kazi bagukunde. Nawe nta mafaranga afite urumva? Nawe nta modoka afite hose ubwo bari umupfumu murimo. Ariko amereka mubazi nibwo bwa mbere ugeze ku mupfumu bwa uvugisha ukuri uba neza bwo bwa mbere aho nigeze kujya ntabwo higeze hashya shamanu mba mubwire nimba uriya mupfumu arimo no kumbona we nta mupfumu kurimo pu sha abapfumu baragwira ese saro ngo uri umupfumu uri umunozi uri umuganga jyewe uko munyita kose woye ko bakwita ariko umupfumu buri mu bwoko bwinshi buriya pasiteri ashobora kuba ari umupfumu kubera ko umupfumu bisobanura gupfumura no kureba ibiri hirya y'ibyihishe ushobora kuba ndi hano nkareba ibiri inyuma ya rukuta kuba nicaye hano nkamenya uriya muhungu ibyo arimo gutekereza kano kanya ubwo wabibasha ugomba nta mupfumu yebwe umutima we nkawinjira b'imbere nkareba ibibazo afite nkabijyamo nkamureba nubwo ngo nicyo kintu gituma umupfumu baba pasiteri muhora akakubwira ngo neretswe aha buriya bagupfumuriye baraho ubwo nibo bapfumo nago urumva aha nibyo wabisoboye wabishoboye uri umuganga ariko nago urumva genda umuganga uvura indwara z'amarozi abinyuka mibi abantu bazinzwe ibintu nk'ibyo mwarayibonye ibintu bitandukanye nibyo bicaho wanagende na hejuru y'amazi cyane asara amazi ageneyeho iyo tuvuze nk'ikintu cyiza twakora cyiza ntikivugwa ahubwo ndabashaka gutega imitego yo kumva ko banzu tuze umva witwa nde haryo witwa nde niyovuge nahe ndikumva inzoga mwongere kumvugiramo mbere ndakuruta icya kabiri nkurusha imyaka kandi wowe uracyari muto uracyatera imbere ha umwana rero uvugira muri se cyangwa sekuru ako guseka biremewe guseka nta kibazo uraseka nego turi kuganira ko turaganira ariko ntumvugiremo seka ufite ubwo bundi ya nireka mbanze mvuge kimara kuvuga ngo numvugiremo nawe ndagukuriza wewe kuri inzoga numvira rura basi tuma iryo mana imbabarira ntabwo uri bwumve uburyo banira rura umusa tuganira Aya go yitwa uri Hamisi Bonsa. Wando mu DJ nge nago nyiro. Uri mu DJ. Akazi ku DJ rero ugiye mu nakazi gakomeye karimo abandi bagutanze izina. Ahubwo iryo zina nshaka kuko turi senye. Iryo zina ryawe ndashaka kuri zamuka ukazaba mu DJ ukomeye. Ewa. Babisumve ndaguha amazina uri bumanore hasi. Eh. Amazina y'abantu yashyire hasi zawe rizamuke. Rizamuke cyangwa se ureke ko yamanura yabo iryanjye rizamuke. Haretse se mukazamukana ko abanyarwanda aricyo cyabantu. Tuzamuke. Wowe urashaka gukira abo basigare hasi.
niko bimeze nose buko nge ndi kwigana kize ari nge mu DJ wa mbere ukene barakurakaje se banago bandakaje nani kibazo dufitanye ako nshako ko ari amazina nkubwira ngomba kurenga yashire hasi eh no we mu DJ uzi muri iki gihugu nzi DJ Bisoso wenyine wose aracyara mu DJ akarekamenya se gatwara vora moteri nta mudije shako numva umuzi se umuzi mu buno ko numva nuko ari kwakorera kinyamakuru kizwi mu gihugu aracyakora yose aracyakora yo baramwirukanye naba baramwirukanye gwa yageze imyitwara imwe ari kubundi hano mu gihugu ni wenzi abanzi DJ Shiru w'i Bugande turavuga mu Rwanda DJ Brian nawe niyo ndakubwira bo nzi wijya kumbwira bo ntaza bo ntaza ubwo simbaza nyine ubwo nta nubwo ari abadj ariko Bisoso ntago ari ruswa yampaye niwe nzi niwe nawe ujyaga mbona ko umwanya wo kuri TV ni mutoya ariko we mufite nayo mbonaga DJ Bisoso hari ya kurudusetsa DJ none wowe uratangiye kumusebya utari wa utarabona kura umwana iyo kiri mu ngobyo ni gute atangira kureba baba ababyeyi be nabe uri uriya ni nk'umubyeyi wawe banzu muhe respect uyu wabuga kuti DJ Bisoso hari ibyo wakoze twe turabanda groundi turabana ariko ibyo wakoze nako reka tuzamuke rwanda tuzana kurengaho oya nta naho niwe nguho umuti kujya muzamuke oya ahubwo umuti wawe ndukumva utari gukora neza Bisoso yakoze ikihe kino cyadanje yampaye nese wowe mera akoze cyadanje ni tukishima umuntu wakoze ikintu cya umu DJ adanje ni DJ Brian nuko mwiyo ari we wiyumvamo oya ahubwo nshaka ko izina rye rimanuka nge nka murengaho eh sans gusetsa eh nicyo kiganiro kiraza kungura ndacyari nyamata ku mucyo garden tente nyamata niyo nibereye ndi kumwe na Sarongo na hantu heza kabisa gusohokera n'ahantu heza gusohokera by the way bagomba kujya reka mbashimire banyakiriye bemeye ko nkoramo ikiganiro ahangaha bari kurera ku mashusho yacu bari kubabona n'ahantu heza cyane kabisa nanjye navuze nje kasome ku kantu gake ariko nge ndanwa nyuma gashizemo ndanwa nyuma y'ikiganiro buri ara cyangwa biragenda uranwa nyuma y'ikiganiro utaza kuvuga vuga eh ngo twe turi kunywa turaza kuvuga vuga nka byatangiye amaye uyu munwa wanjye ndabano bawufunze tangiye gupinga abadije umuntu ubwira mbabari urashaka kushyira abantu nakuntu baba baraceje uri amazi ngo bore gufunga umuntu gira ibintu bicyubwira ubwira Sarongo ariko rije yakoko akazi kawo ku bounce wagakomeza ntaguhuza n'abantu baguha amafaranga ari aba bounce nshaka ko tunana ukaje uterura umuntu kamujugunya nkiriya mu kilometre asesa rwa makazi wamakazi ukaje undi cyase cyangwa ukaje umba buto nago nako DJ aho ubwo numvise ngo fite ngo tubari twinshi njuma kazi ku DJ cyangwa ku bounce wicare ngafunge ariko nabwo mibibaraga bya danje n'ibya Spider-Man byakunda Eh. Nako nonarinda umuntu rato ufite ibibaraga. Wowe nagutoza. Ntabwo naguha imbaraga z'abandi, nagutoza. Imbaragura zifite. Ubwo twazamiriyora neza. Zikiyongera ku buryo ubukomeye. Akazura kamaye nago kamaye. Abyo tuzabivuga naho ibyo akazi. Nago yakagwasara. Yewe nago wajya kuba kumbere bounce amafaranga. Yeye bounce ndazifitiye nanjye ubwanye ndi bounce. Uze kumenyera afite ubahano ngo ntabwo ukeneye kwirirwa unyuka mu gihano se wagihaye banga rwose harogara kabya Shamba ngoki nubwo agendeye juri amaze nka Yesu ugatubura tubura iyo nzoga turebe kitubura ya n'inzoga se karishi wo yari kintu cyose cyo kunywa mu muco wa Kinyarwanda bavuga ngo motibika haryo motibika ramusinzi kuno bajya bayivuga ngo inzoga z'abagabo iyo bavuze inzoga z'abagabo wanatanga n'amazi wanagura Hennessy wanagura Fanta ikaze kipfo ku inzoga z'abagabo senze Kinyarwanda neza naranguriya ni umu pastor ukomeye cyane ni umukozi w'Imana ya inzoga kandi waje umbwira ngo tuje ku mupfumu umupfumu ntago ari umukozi w'Imana aho mwari mugiye ntiwari uhazi wajya gunyo namwe mutangiye kuncanga nge nabonye Sarongo ikiganiro cyagendere juri y'amazi ngira ngo no mu kutugane utangiye kuvuga ngo no mu pasteur umu pasteur wundi nabo bakora akazi nka kanje ikintu wundi dukora mwisi umu pasteur arasaba agasabira umuntu umugisha
urumva na Salongo yabikora numva ikintu gyenda guhura mu pasteli asengera umugore udasha utwite wazinzwe kugirango abyare neza imana imufashe na Salongo akabivura urumva ko byenda kugenda bisa Salongo aracha mu nzira yo kuvura mu pasteli barabisengera ku mana nuvuga ngo rero asengera umukobwa wabuze umugabo umugabo na Salongo arabikora ariko agaguha umuti cyaka gukorera umuti cyaka gusengera gutongera gukura ya myuka nuvuga ngo rero twebwe tuba tumeze gukenya niyo mpamvu ubona tumeze nk'abakeba umupasiteri ajya mu rusengero ati mu izina rya Yesu turatsinda imbaraga z'abapfumu turatsinda abakonikoni turatsinda buri kimwe ubwo yabasenga nuko ngo yes ni byiza nanjye nibyo nkora nanjye zo mbaraga z'abapfumu n'abarozi nizo ndwanya ariko kubera ko nagiye muri cya giti cyo kuvura abantu nanjye ubwo banshize muri kagateba kamwe n'abapfumu ntago bitandukanye umupfumu umurozi umupfumu umuvuzi ntago bashobora gutandukanya ibyo bintu ariko ubundi nkoko ni nkoko biratandukanye sibyo watangiye kubyumva ni utangiye no kubyumva neza nkoko uvuze inkoko inkoko ubwo ngo umuntu ashobora kumva mu bintu bibiri bitandukanye ariko w'ikigori yajya ni ibintu bimwe niyo mpamvu rero abapfumu nanjye njya muri yagatibwa akavuga ngo abapfumu na Salongo ni umupfumu ariko kubera ko udashobora kumenya gutandukanya inkoko inkoko ubwo ngo nkongeye kumbaza icyo kibazo akazi dukora na akazi kuganga pastor agira imizimu asengera akagira niya babarira pastor ashaka gusengera umuzimu umuntu akaza akamubwira ati pastor ndagusabye umfashe wano umuntu afite umugabo umfashe mfite umugabo umfashije munyishangirira amashuri ishira bari umuntu abanje kandi bose umugabo we none umbabarira unsindira umuzimu utumye atangiye kunyanga kandi pastor akagwata icyo kibazo ndagisengera agiye gusengera umugabo uriya mugore ari imizimu yirukanwa niyo adashaka kwirukana kandi iyo mizimu nayo byose ni ibyaha urumva sengera umuzimu uriya umugabo atangiye kunyanga kandi si umugabo we arishyurira barumuna banje amashuri nange aranyishyurira amashuri ndakiga ariko ndi umugore w'umugabo ariko umutuma uriya mugabo agiye kugenda akamvaho uwo muzimu ntuwirukane umuzimu utuma umuzimu utuma tuhana ureke ariko wirukana utuma ahubwo agenda ubwo pastor yaje gusengera imizimu ibiri itandukanye umuzimu gutuma mugabo agenda ni mubi ariko gutuma bagumana uwo ni mwiza kandi ni mu byaha umugabo afite mfite impeta yawe urumva tuvuga agenda umudamu uri umugabo wanjye ariko nta mafaranga ugira hari undi mugabo side dish hanze umuranyumva ngiye gusaba pasiteri kugira ngo wa muntu agumye anyiyumvemo kandi ni umugabo wundi mugore Pastor yaje gusenga gusa bitandukanye Imana izamwumva izamwumva isengere bya bintu bigende neza urumva ko Imana nayo yabaye business kuko uwo mugore aramutse aje akakanya kure ari pastor ahubwo ati giye nkanje kugura sinza gutandukana n'uyu mugabo yampaga amafaranga none abantu batangiye kumuncaho none abantu batangiye kumumpuza icyo ngomba kumfasha no kuri ya mugabo atakoze iki atagombye kugenda pastor akemera akabisengera ese bundi wewe wemera ko iryo sengesha imana iryo sugo riba risengesha nyabaki abagutwikiye nyine ukabyizera ko bibaye kandi nta kintu ntacyo akoze kuko imana ntago yabyumva no umuntu yakubwiye imana yemera isezerano rimwe yuko umugore wawe mwasengeye mukabana akarebera urugo rwe none jewe ndaje ngiye kurongora undi mugore wabandi nge namufasha nsabe na pastor abisengere none se nina bintu no mutipe ashaka ko numba bisa nibyo ashaka ko ndi mu kiganiro muwe mwihanganye ndabavugisha mukanye ndi mu kiganiro no nabanyamakuru muwe mwetse uyu mujama none nawe ashaka gutera imbere ngo mu DJ ngari kashyize Brian hasi ibyo bintu wabimufasha se tabikora se si sabigo Brian kuki ushaka kumushyira hasi ahubwo wamuciye urabinkorera mucose cyatumushyira hasi oya kumushyira hasi sibyo kuko Brian yagisaje yikoreye umuti we nje haraba DJ dufitanye ibibazo wasanga Brian yaraje hano nkamwihera umuti we kugyango azamuke none wowe urashaka kumusubiza inyuma kandi mwese muri abakiriya ahubwo washaka ahubwo mukiriya musubiza inyuma ko kare wabanje njuje nkakurikira abone ko byanze ndabeshya rata yongera agaruka gwandi mafaranga sikusetsa nabambaye umurozi woya na burozi rata niko suvuze ko ariko business meze se no mu mana byageze Brian ndemba waravuye kwa Salongo umva ngo bwize ukuri nta minsi ibintu ngiye kugukorera azagaruka none wowe nanagaruka nzaguha rusko gisinge rusko nago rya rusko ako nkwa amafaranga ngo ngumaho ndi nahaguma aho uri
Oya naragafashe kuko naba nahavuye bwa mbere nkagafata nkazajya ngo bwati egwana namunemere kunca wabinkorera kugucoba gucaho kubera ubugurye uhe bugurye kandi fiti cyawe se oya ubwo muti wa burimo gukora kurenganya abandi ahubwo wowe nkuho muti kumotiva gumya kuzamuka ariko nuje nokwicara hari yabyo wadije bagutegeye sarumwe ampa muti reka nigumire hamwe buri muti uzagumya ukore muti ntago wakora wewe wicaye hamwe kandi harundi muntu urimo gukora cyane aho muntu urimo gukora cyane n'umushubije inyuma kugira ngo uzamuke na utakoze rwose ni imana yo mwizuru ntago yanyumva nisengesho nasaba ntago ryakunda wizera imana cyane nimba wizera imana ngiye kugusaba ibintu bitatu eh urabinkorera mbimbwire numva bikushoboka buri wose ari kidashoboka ari kidashoboka n'igiki n'iki kidashoboka ibintu byinshi bidashoboka kuri giye ngende kugusaba muri iki kiganiro tukoze ndagusaba ibintu bijyanye n'iki kiganiro dukoze urumva ko rero ibyo byose bishoboka ngaho bizanye barabanza binyemerere bisabe saba numve ngo yumve usaba iki kidashoboka ndagubwira ko kidashoboka ikintu cy'ambere nshaka ko DJ wa mbere mu gihugu cyangwa se muri East Africa sibyo agwa ikindi cyakabiri nshaka ko naho ndi modijo ngira kumvikana mwijwi rya Brian ajye mu bindi Brian afite foundation agenda ajye muri biriya ajye gufasha abana namara kubafasha dereka ari nacyo ahubwo uzamuha umuti wo gufasha abana kuko nicyo kintu afite umutima mwiza mane Brian ajya no mutima mwiza ndanamukunda ariko akajinyo ari mbamufitiye ko kuba ari umudije wa danje ibyo bintu ndashaka kumurengaho ikindi cya gatatu umumuti wo gukundwa ngire n'amafaranga menshi n'abagore cyangwa na abagore nyine iki niki hazashya n'ese ko mbona hatarashya na mugore naye nabona ubwambure bwe sarongo mbabarira iki kintu ndakigusabye iri joro ndare mbonye bwomo urarwaye ubwo nyine uramvura n'ese ubwo nyine uramvura kuva nabaho nabwo ngo nakisha hari ibintu ngomba kuvura numvise nka bitatu kabisa mu byifuzo byose usabye byose ukeneye mu buvuzi aho mbere yuko usaba ngo ubishyire bigiye mu bikorwa ahubwo ari ubuvuzi ugomba gukorerwa bwihuta icya mbere ufite umutima wo kubona umuntu azamutse ukashaka kumusubiza inyuma uwo ni umutima uwo ni ishyari uyu ni umutima w'ishyari uwo ndawukuvura ute ugira umutima mwiza wo gukora cyane uzamuke impano yawe kuzamura uko impano ya Brian ntabwo ariyo yawe ufite iyawe nimbona impano yawe yanda gushyira muri kungufu kubita ibipfunsi uzamuke kuko impano zawe ni nyinshi iya mbere nubikora ikanga tuzagushyira mu yindi mpaka tumaze kukuzura tukamenya wowe uwo uriwe kuko nawe ubwawe ntabwo urizura ariko urabinkorera nibyo ndiyo ndabigukorera yo kugushyira ku murongo kuko uri disorganized urivangira waravangiwe ntabwo uramenya umugisha wawe uri hehe ucaha ugacaha ukacaha ukajya hariya mani saronga ararenze ngo umuti wese abibona ariko ntabwo ikibazo ari njyewe ubwo nyine ni ibintu wasanga ari bya bindi by'ibintu usanga ari za karande zo za karande ma izi nyatsi nta nubwo ngira n'amafaranga saro baranyiba ahubwo ari umuntu wanyibye naragiye Kongo uwo muntu ntandamushaka ibintu yanyibye yagaruka yaba ari Uganda kaza n'amaguru inzu nasanze nta kintu kirimo mvuye Kongo arayeza nasanzemo umugozi wa noza wa dekoderi yashize igihe kingana iki nagiye mu kwezi kwa 12 kuri gutangira ngaruka mu kwezi kwa mbere nari maze y'ukwezi ubwo urumva hashize nk'igihe nk'amezi atatu cyangwa ane menshi ntabwo byakunda bizagora kahibaze kango ni umuganga nyine urukumva ubikora kare none se ibintu byamaze gutatana by'iki n'ibiki ashobora kumuzana ariko amuzanira nkamureba nkamubwira ati ewana nkamurya nk'ingumi cyangwa iki n'iki kandi yakubujije ibintu byo kurwana no kudireshya ari no kugira ibyo ngiye horere tuzagura ibindi kuko bimaze igihe ushobora kuba yabigurishije ibimenyetso byaramushize kabisa byagutwara imbaraga kandi wazi ko nta mafaranga ugira byagutwara imbaraga nyinshi icyo kibazo rero bwo wamaze no kukimenya ikinyatsi mu muti ngira amafaranga
Njye rwose mbivugiye imbere ya Big Town TV uzabinyangira zabinyangire uzabinyemera zabinyemerere. Ndashaka umuti kuvuyo Sarongo. Ko mura turavanga ha nuko sanze ndi muri pause. Naje hano kuri kumucyo. Kugira ngo niyakiremwe akantu none uhansanze mwagiye ukazi murambura n'abandi ariko Big Town namwe rero mupfa kwiyahura gusa mukaza mutanavuga izo umuntu tugusange ukazi tugusange wazabatunze ngone ninde ubarangiye hano bundi abakozi banje muramvangiye nta kibazo mu bihe byanjye byiza ngiye gusubira ukazi mukanya kandi ngiye kudufasha kuba byiza mu kanya sinwa fanta nyuma y'iki kiganiro ndiho ndagura za Hennessy hano mutagombye kunywa fanta fanta yihorere hano na ama Hennessy nange nemenye inkwaro bwa mbere numvira ryoshye ubwo nimbuta nkwa Hennessy usubira Kigali wani ubwo ndigumi ubundo ndagomba kuva inaha kwa Sarongo baramaye umuti mfite amafaranga kuma Hennessy ndamara nk'amezi atatu cyangwa ibyumweru bitatu nimwera Hennessy uru rimiko rurushyiza ntago nyumva wowe urimo gukamera Sarongara twi. Shamba ngobere amagabo. Yego niwe mpumwe ambere ugeze mu. Aje ngenze ikibintu byose yababyeke ariko hamwe nkemera handi nkabyanga ariko kuba ubibaza umuntu kubwa ati wowe inyatse n'iki n'iki. Sarongara twika. Njya numva abantu banava hano kwa Sarongo birahira turi ya mugabo. Shomosa mu muti ngenda nyiri ako ni nabone imodoka ubundi nyeneye imodoka nyeneye ubwombo nyeneye no ku mu DJ wa mbere ibyo bintu bitatu ngahibaze afite no muganga afite ko nakuzabona imodoka ndagwe ngo tugomba kuyikorera kandi nyine ari byo shaka umeze nk'uvuga ngo urashaka gusohoka hano n'uzaza ugere hanze usange iparitse wanana twara no muzawe ariko anambye ati ndakuremeye ubu nagwandene ni kuremeye wa urayisanse Esanse nayo buragute sibayigurisha nka kufitinya moto. Nagura moto. Gipfa kuba wabundemeye gusa ndabeshyara. Wabundemeye nkagurana. Ukagurisha. Ukaguriramo ka moto. Eh. Arago umuti w'inyatsi. W'inyatsira hari. Uko ngegeye mbere muri Kigali, Chassar wambonye umuntu w'umusaza arare. Ukufita icyuha gifu. Inyatsira hari pa. Twashoze ikiganiro Habye mwego Big Town yatetse gusoza. Amen. Ibintu bitatu byakuzanya hangaha kwa Sarongo banze mubwiye nubwo twasoze ikiganiro ariko dusoza bizi neza. Kana abimubwiye. Nibamubwiye. Ndashaka iyo nyatsi wambonyeho nago nari mbizi kinyatsi zibaho. Ubwo ni mara meza atatu. Sarongo ngagaruka wa mugabo. Nago nkubeshye nyumve nega matwi mu meza atatu narabona kazi. Sawa no kumara umwaka. None se wanyishyuye ngahe? Kandi wabinyemereye wabinyemereye for free nakubwiye ko n'amafaranga ngira byo usabitera inda uratanga make make se nyakuru buranko ni mwambura uzanzane hejuru ku gataro njye kugukopa umuti je saro nago twika nari nangiye kwemera nzi ngo buhagiye gushya none ndikumva uraza kuvugana ibintu zishyura ariko wowe intege iminsi ngo nihamara ngo igihe ngo gyara yakurije kandi ngukopye ane nga bya bindo umuntu ajya gusenga ngo mana mbabarira uzame pastor akamubwira ati tegereza biri imbere ibyanjye ntago kwezi kugashira ukundi kukazo bwo sugo bya bitandukanye ntago ntago bitegereza ariko wowe intege iminsi ngo ntegeke iyo umuntu asaba uca bugufi ugasaba nyine kuyango uhabwe ariko iyo uzuvuga ngo ariko ngo ampa ibyo kurya nkabirya cyangwa mukabyihore ubwo wari ugiye guhara kwima kuzo umutegeka ariko ntago nyine ubwo nje nizere ko gahunda zanjye zigiye kugenda neza Umura we ari ibintu nabonye impano urazifite buri kimwe cyose uyu musore namubonye umusore mwiza ni bouncer uramubona ko arashitse abakobwa baranamukunda kandi narakora bwombo bya bindi yavuga ngo bya bwombo simbizi buriya bya bwombo ni urarwaye uri urarwaye ntabwo ndareba ahera ho umukobwa urarwaye gore uramvura ndakuvura mu myaka 27 ndacyari imanzi yampaye atekereza icyo kintu. That is a big problem. Kabisa. Hazashya ariko. Hazashya. Amasaha. Ya hazashya cyane amasaha. Ubu ngubu noneho. Ni cyizere ndakijyanye. Ubu ngubu ndifite cyizere bonanje bitekereza. Ni byiza abastari mujye muza nk'ubu no musore n'umwana mwiza araganira kandi ibyo tuganira. Ibyo tuganira ni ingira kamaro ari byo mwe mwamutazi. Nomero ya Sarongo ni 078
karindwi 16 33 33 na karindwi. Iyo ni nomero yanjye wa WhatsApp, uranyandikira ukambwira uti sarongo ngira inama. Mwarayibonye ibikorwa byinshi nkora, ntabwo nirirwa mbisubiramo cyangwa ngo mbyamamaze iki oya. Ariko nunambura afata moto ugeze kuri gare y'Inyamata, kuva Kigali ugera muri gare y'Inyamata n'amafaranga atarenze 1,800, nugera muri gare ku marembo bwira abamotari uti mugeze kwa sarongo akorera. Ngiraho ntuye nkagira naho nkorera, numubwira gutya muri rusange ngo njyana kwa sarongo azakuza naho ntuye katari ho waruje warujeho nkorera. Impamvu ugomba kutandukanya ibyo bintu biruka mwungeza kwa sarongo akorera. Abantu benshi ngo nabuza akanya kuza kubereka Big Town ibyerekana ibintu byinshi byabo byagarutse na kazi wanjye bitarashoboye kujya kwa nyirabyo. Abantu barabiza ibyo bita amakode njya mbahaye iki. Hari ibintu byinshi biri hariya, hariyo firigo, hari televiziyo, hari amatelefoni arenga 15, hari ibijumba byo bake by'umukecuru wa Nyamata bamwibye bimaze kuhumira, hari ikofirima amadolari 20 40,400 y'umunyakenya, n'andi makofi arimo 30,000 n'ibyangombwa, ni ibintu byinshi. Ngira ngo nuko mutansanze ku kazi nimba mbiberetse ariko butanza muzaza kugira ngo banyirabyo nabonamo ibyo bintu by'ibazo bifate. Abo ngabo ni babandi mpamagara kuri telefoni nkababura, bajura akajya akamara ku muryango iminsi ibiri yamubuze. Hari abandi nabo ndabanenga bajya bajya kuri televiziyo ya Big Town bakavuga amagambo bagashyira mu commentary, abo ni abakontresikise batari mu kiganiro bakakupfobya wenda yatumwe n'abantu, mwebwe ntacyo umuntu waye mwonye umuntu ubu mwandike comment imbi cyangwa nziza biterwa no kumva ikintu. Ikindi mbabwira nuko umuntu ushaka kwivuza mutagomba kumunaniza, kuko inzira z'Imana ni ibihumbi. Nanga barokure narabatinywe sarango ndu umuntu wanyu mujye muza mbavure murarwara. N'abapasiteri ndashimira abapasiteri mujye muza mukivuza, kuko mwamenyeza kumenya ko uburwayi bujya kwa muganga, umurwayi yamara gukira akagenda akajya gusengerwa. Urabyumva neza? Mwo kujya rero mu bintu bigira intambara, umupfumu, ibiki byo ngibyo muzabyirinde byataye agaciro. Na Yesu yaje mu isi ayambaye ikanzu imwe arinda asubira mu ijuru akiyambaye, ko ntabwo yigeze inuka. Urumva? Aramwize mubona yanutse cyangwa mwonye yuhagira akaraba. Nuko tutaduhari wenda byarabaye ngo ikanzu ye uko yakuraga nayo yarakuraga. Uko yakuraga yarakuraga. Umwana w'Imana itangaza rero. Niyo mpamvu rero sarongo mugomba kumushaka mu buryo bwose bushoboka kugira ngo abagire inama agire icyo abafasha. Inyamata mu mujyi ahumvise mujye murangira abantu. Ariko ngiye nizere ko ngiye kagiye gufatwa agafaranga ubuzima bwiza ngiye kubugira. Humura muri wageze imbere y'umuganga nta gutaha gutyo. Umusaza niwe mupfumu wa mbere unyakirije henese. Urabona ahantu nkwakiriye uko hasa? Hano hazamo abantu bakomeye abaminisitiri n'abandi bo bicara aha ngaha mu wansanze. None muriho muranywa inzoga zihenze. Ndoroshye baba woroshye ukagera kwa Saro ahantu hagera abantu bakomeye. Ariko wa muganga nakoze uko usetse ntabwo ari buri wese. Yes, ni Albert Niyonsaba ni Big Town TV. Twari ku mucyo Garden Tent Nyamata, niho twari twicaye, na hantu heza ho gusohoka kuko nabibonye nubwa mbere mageze. Ariko nakunze hari jardin nzima bampaye brochette zabo ni fresh. Sarongo ambwiye ko ngiye kunywa n'agafanta mu kandi kanya. Oya, turanywa henesi fanta, turanywa fanta kubera iki se washatse? Warongoye umuntu warongoye karonywa fanta. Se ku muntu nk'icyo ashaka ngo mubwire umuserivara zana yanishye kiraho reta umwe henese. Sarongo tugiye kumukandira ye mupfumu wa mbere unyakirije inzoga muje kumpombya umufuka mushaka kuguhombya gute se kandi wari umukire kare wo mupfumu wa mbere umukire ni ukumurya niwe mupfumu wa mbere ukiza abandi bose usanga akubwira ngo wowe ngo zabona imodoka nani garagira mu rugo ngo uzabona inzu nziza ngo nk'ababa pasiteri ngo uzango ngo iminsi iri imbere ngo ugiye kubona inzu nziza ngo ugiye kubona akazi keza nta kintu afite. Uri kubwira abarokore ngo ugiye kubona ikintu sarongo savuze ko ngiye gukira nuko nawe akize nihadashye nzagaruka imbere y'ikamera mbabwa ati sarongo ariko icyo nzi cyo hazashya n'icyizere namaze kukiremamo. Kuko nakuntu umuntu aba akubwiye ngo uzakira akaguha henesi uziko ari bwo bwa mbere nkwe henesi musa ibintu ngiye gukora
ubukire bw'amafaranga. Okay, arumba ati yamo. Dusoze. Abantu barimo barankumagara ni benshi. Ariko wa mudamu twasuye ejo ndo byaye impange eshatu uhetse kumusura. Ntabwo ndasubira ariko twaravuganye. Mwohereje kudufaranga kugira ngo yongere agura agafuka abana. Ndashaka ababyigitaho naze bazamufashe. Bazamufashe. Arababaye, mwarabibonye hataha. Mwarabibonye hataha. Hari abantu benshi bajya bamwe ngo ariko ngo kuki mujya gufasha ngo umuntu ngo mukabanza mu twari itangazamakuru. Ni ukugira ngo twibutse uwo bivuga yuko nawe hari icyo wagombye gukora. Kugira ngo nawe ugire uwo mutima. Kuko ntabwo wavuga icyo utabonye. Cyane. Twebwe tuba twabonye rero ntabwo tugomba kubibabwa tukanabibereka kugira ngo ubone kwa kana kababaye. Afashwe kandi bizamugirira akamaro. Yego. Cyane. Yes, murakoze ndabashimiye bari kuri Big Town TV ariko utarakora subscribe ugomba kuyikora kugira ngo gahunda zijye zigenda neza. Narindi kumwe na Salongo n'umuganga nyine yabibabwiye, narindi kumwe na Hamisi nawe ngo yaje gushaka idawa barayimwe. Idawa naje gushaka ubutunzi ngiye. Mega yabonye kugira gahunda zijye zigenda fresh. Narindi kumwe na Kibro. Reka ngushimire udahwema gukurikira Big Town TV umunsi ku munsi, ibiganiro nk'ibyo nakagaruka. Murakoze cyane.